irategeka bize kugira ngo izina ry'Uwiteka ryubahwe muri wowe. Ariko nitwumvira Uwiteka Imana yacu, nituva mu nsangano, nituva mu kubeshya, nituva mu bwicanyi, nituva mu binyoma, nituva mu buriganya, nituva mu buryarya, Imana izajya itegeka bise. Nituva mu mashyari, Imana izajya itegeka bise. Nituva muri logike, Imana izajya itegeka iyo migisha yose kukuza ikugereho, izi gusange, ibe mu rugo rwawe, ibe mu bana bawe, ibe ku mugore wawe, ibe ku mugabo wawe, ibe ku muvandimwe wawe, ibe no ku mubyeyi wawe, kuko ngo wubashye Uwiteka. Ndagira ngo nongere mbabaze, uyu munsi wamaze kumenya ko umubyeyi wawe yaburaye kandi ufite icyo ushobora kumuha, ese koko wakemera agakomeza akaburara? Ntabwo bikunda. Imana ishimwe cyane. Umuvandimwe wawe yabwiwe kandi ufite icyo, hari icyo ufite, ese koko wakemera agakomeza akaza kongera kuburara? Imana idufashe cyane. Atoya. Uko rero ni uyu munsi niwubaha Imana, hariho bazakuboneraho umugisha. Nubwo batubaha Imana bazakuboneraho umugisha, kuko wubaha Imana izajya itegeka kugira ngo bagaburire, izajya itegeka kugira ngo byute ubahe. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana avuga ngo nzabagira umutwe ntabwo nzabagira umurizo, ngo amahanga uzayaguriza ntabwo azakuguriza. Amen. Uzajya uha abandi badafite, uzajya uha abandi babuze, kugira ngo izina ry'Uwiteka ryute ryubahwe, kuko Uwiteka wamwumviye azajya ategeka imigisha yose kukuzaho kugira ngo uhe n'abandi. Haleluya. Imana idufashe cyane. Ngo ariko nimugire umwete wo kugira ute ukumvira amategeko y'Imana. Haleluya. Imana ishimwe. Komeza. Uzaguriza amahanga menshi maze ntuzayaguriza. Ngo uzaguriza amahanga menshi ngo maze ntuzayagurizaho. Umva iryo jambo, uzayaguriza ariko ntuzegerayo agira ute ntuzegera uyaguzaho, ntuzegera uyaguzaho. Ariko uzayaguriza ayo mahanga n'ayahe. Niyo mpamvu uzabera umugisha abandi, kubera ko nawe wubashe Uwiteka. Kubera ko wubashe Uwiteka uzabera abandi umugisha batarubaha Uwiteka. Kubera ko wabaye umugisha ku Uwiteka uzabera abandi umugisha bataramenya Uwiteka. Haleluya. Niyo mpamvu tuzafasha abandi badafite kugira ngo babone. Tuzabafashisha iki? Ntugire ngo n'amafaranga gusa, harimo n'ijambo ry'Imana, kuko wamaze kumenya Uwiteka azakugira umutwe ntabwo azakugira umurizo. Haleluya. Niyo mpamvu uzahagarara hano ubwiriza ubutumwa bwiza, ubahe ibyo wahawe n'Uwiteka. Haleluya. Niyo mpamvu nusanga ushonje ku muhanda uzamuha kuri bya bindi wahawe n'Uwiteka. Nusanga ukeneye agakiza uzamuha kuri ka gakiza wahawe n'Uwiteka Imana yawe. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu Imana nzabagira umutwe ntabwo nzabagira umurizo. Ngo ariko nimwubaha Uwiteka Imana yanyu. Haleluya. Niwubaha Imana yawe, Imana izakugira umutwe. Haleluya. Kandi izakugira umutwe kugira ngo amahanga yose akuguzeho, ariko wowe ntabwo uzayaguzaho. Niyo mpamvu tubera bamwe umugisha, niyo mpamvu tubera umugisha, niyo mpamvu tubabera umugisha uyu munsi, kuko wubashye Uwiteka. Nanjye nubaha Uwiteka. Niba Uwiteka hari icyo nzakuberaho umugisha, niba Uwiteka hari icyo uzamberaho umugisha. Haleluya. Ushobora kumbera umugisha nubaha Uwiteka, nanjye nshobora kukubera umugisha ninubaha Uwiteka Imana yacu. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ushobora kumbera umugisha nanjye nkakubera uwundi nitwubaha Uwiteka Imana. Amen. Izajya itegeka umugisha kuza mu bigega byacu kugira ngo tubere abantu umugisha, kugira ngo tubere iki gihugu umugisha. Uyu munsi
wese turi gusengera Ububiligi, tugasengera na Afurika, tugasengera n'u Rwanda rwacu dukomokamo, nuko turi abanyamugisha ku Mana. Nimba turi abanyamugisha ku Mana, tugomba kubera iki gihugu cy'Ububiligi umugisha, kandi tugomba kubera n'igihugu cyacu umugisha, tugomba kubera n'inshuti zacu umugisha, kubera ko turi abanyamugisha. Aleluya. Tuzaba abanyamugisha ngo nitwubaha Uwiteka. Imana ishimwe cyane ngo Imana izajya itegeka ibigega byacu kuzamo umugisha n'amahoro. Aleluya. Izajya itegeka abana bacu kuzamo ubutunzi ndetse n'icyubahiro cyayo kijyanye kibazaho. Aleluya. N'imbaraga zayo zizajya zibazaho, ubutunzi bwayo buzajya bubazaho, amahoro yayo azajya abazaho. Aleluya. ngo nitwubaha Uwiteka, Imana izategeka byose ko bitubera umugisha. Imana ishimwe cyane. Komeza usomere. Washimira gatatu ngo Uwiteka azaguhindura umutwe ntazaguhindura umurizo, uzaba hejuru gusa ntuzaba hasi. Yumvira amategeko y'Uwiteka Imana yawe ngo utegeke uyu munsi ukayitondera, ntuteshuke iburyo cyangwa ibumoso ngo uve mu byo ngutegeka uyu munsi byose, uhindukirire izindi mana uzikorere. Ngo niwumvira amategeko yanjye ukumvira ibyo ngutegeka byose, ngo ntuhindukirire izindi mana ngo uzikorere, ngo uzumvire. Aleluya. Urabyumva iryo jambo? Ariko nutumvira izindi mana, mwibuke ko Abisirayeli bageze igihe barema ibigirwamana, barema ikigirwamana muri zahabu, bagera igihe barema ibigirwamana babigira inka, bagira ikigirwamana gikomeye cyane. Imana hano natwe irimo kutubwira ngo nitwumvire Uwiteka, nitugire izindi mana twumvira, nitwumvire za Buda, nitwumvire abagisenga inka n'abagisenga ibigirwamana runaka. Hari uyu munsi n'abizera amafaranga, hari uyu munsi n'abizera ubutunzi bafite, hari uyu munsi n'abizera imiryango yabo, hari uyu munsi n'abizera amashuri. Ariko ngo niwumvire Imana yaremye ijuru n'isi, ikarema n'ubwenge yaguhaye, ikarema n'umubiri ufite, ukayumvira, ngo Imana izajya itegeka umugisha kukuzaho. ngo nuyumvira. Amena. Mnyemerera usubire mu 14. Ntuteshuke iburyo cyangwa ibumoso ngo ube mu byo ngutegeka uyu munsi byose, uhindukirire izindi mana uzikorere. Ngo nudateshuka. Aleluya. Nudateshuka. Dufite amaboko angahe? Dufite amaboko abiri. Ngo nudateshuka iburyo cyangwa ibumoso, ngo Imana izaguha umugisha, izategeka wa mugisha, izategeka yabo, izategeka ba rukundo. Ariko akaboko k'ibumoso nikaramuka gateshutse ku ntego, ntabwo uzawinjiramo. Akaboko k'iburyo nikaramuka kagiye iruhande, ntabwo uzawinjiramo. Ntabwo uzinjira mu mugisha, ntabwo uzinjira mu mahoro. Ariko nuba hamwe, akaboko k'iburyo kakaba hamwe n'ak'ibumoso, bikaba hamwe byose muri Kristo Yesu, bikaba hamwe mu Mana, mu mategeko y'Imana, mu ijambo ry'Imana, ngo Uwiteka nawe azaguha umugisha. Amena. Murumva Imana iduteganyirije imigisha, ngo nitwubaha amategeko yayo, tukagendera mu ijambo ryayo, tukagendera mu kwera kwayo, tukagendera mu gukiranuka kwayo, ngo Imana izategeka umugisha w'iburyo n'ibumoso kutuzaho, izategeka imigisha yose kutuzaho. Aleluya. Izajya itegeka amahoro yawe n'abandi bayaburiye, izajya itegeka akazi ukabona abandi bakaburiye, izajya itegeka umuryango wawe kuba neza igihe abandi imiryango yawe iri kubaho nabi. Izajya itegeka, aleluya, izajya itegeka ibyiringiro kuba muri wowe igihe abandi bari kwitakaza. Izajya itegeka kwizera kuba muri wowe igihe abandi bari kubivuga ati ntabwo bishoboka. Sibyo. Izajya itegeka ibyiringiro bikugumemo. Izajya itegeka wambare igihe abandi bari kwambara ntibaberwe. Izajya itegeka we kuberwa, kwambara neza ukaberwa, kuko Imana yaguteguriye byose. Niyo mpamvu ijambo rero muzaguha umugisha amarira n'amazi mu kugenda no mu kugaruka. Imana izatanga umugisha. Ngo nitwubaha Uwiteka, niyo kondisiyo, nitwubaha Uwiteka. Haleluya. Bajya bambara za marike kugira ngo bemerwe.
ariko niba tubaho Uwiteka nta n'abazazibona. Abandi bakagenda mu modoka zihenze cyane kugira ngo bemerwe, ariko niba tubaho Uwiteka nta n'uzabemera. Ariko niba Uwiteka nushaka wambare ibicitse, Uwiteka nimba yakwemeye barakubona banakwemere mu izina rya Yesu. Haleluya. Kuko Imana ni umugisha wawe. Uretse ko Imana itakemera ko wambara ibicitse kandi uyubaha, uretse ko Imana itakemera ko ugendera mu bitayihesha icyubahiro kandi uyubaha. Amena. Izajya itegeka n'iby'icyubahiro bikuze, izajya itegeka iby'ubutunzi by'icyubahiro bikuze, izajya itegeka amahoro y'icyubahiro akuze, izajya itegeka imbaraga zawe zikuze, izajya igaragaza ibimenyetso nyine byerekana uri we. Haleluya. Izajya itegeka kuberwa guturuka kuri yo ukubonekeho, kubera ko wumviye amategeko yayo. Imana idufashe cyane. Tugiye gusoma, komeza. Mirongo 15. Ngo ariko nutumvira Uwiteka Imana yawe. Ngo ariko nutumvira Uwiteka. Aha ngaha dutangiye igice cya kabiri. Ngo ariko nutumvira Uwiteka Imana yawe. Komeza. Ariko nutumvira Uwiteka Imana yawe ngo witondere amategeko yayo uburyo bwose ngutegeka uyu munsi, iyi mivugo yose izakuzaho ikugereho. Uzaba ikivume mu mudugudu, uzaba ikivume mu mirima. Hazavumwa igitenga cyawe n'ikibo uvugiramo. Hazavumwa imbuto zo mu nda yawe n'imyaka yo ku butaka bwawe no kororoka kw'inka zawe no kw'imikumbi yawe. Uzavumwa mu majya no mu mazi. Uwiteka azakoherereza umuvumo no guhagarikwa umutima no kubwirwa ibyago bizaza mu byo ugerageza gukora byose, kugeza aho uzarimbukira ukamarwa vuba, aguhora ibyaha bikomeye uzaba ukoze byo kumwimura. Amena. Nyemerera ubuhamya ngo Uwiteka azategeka imivumo yose kukuza, kubera ko wamaze kumwimura. Aho hantu haca umurongo ngo numwimura, kuko wamaze kumwimura. Imana izagira ute? Izimura ya migisha yose kukuvaho, izakuvaho kuko wamaze kumwimura. Ntabwo hano bavuga ko ibizakuvuma iyo mivumo ukiyubaha, kuko wamaze kuyimura. Wamaze kuyimura muri wowe. Yesu ni umwimura muri wowe. Imana ni uyimura muri wowe, izategeka ya migisha yose kukuvaho. Uko ni ukuri. Izayitegeka ikuveho, izabyimura bigende kuwo yabiteguye. Haleluya. Abantu bajya bibaza ibibazo cyane, ariko ko runaka yarakize bigenze bite ko asubiye inyuma? Ku munota umwe umuntu yagumiriye none byikubise hasi biragoye. Irabyimuye uko ategeze yumvira Uwiteka, kuko yimuye Uwiteka muri we. Ngo nitwumvira Uwiteka Imana izategeka iyo migisha kutuza. Ngo ariko nitutayumvira Imana izabyimura. Bya bigega twabonye Imana izashyiramo umugisha izabyimura bikuveho. Bya bigega twabonye Imana izazana nk'amahoro izabyimura bikuveho. Ndagira ngo hano mumenye neza imigisha Imana itanga ni nyinshi cyane, ariko ngo nitutumvira Uwiteka tukimura Uwiteka, imivumo izikuba gatatu. Nitwimura Imana imivumo yacu izikuba. Hano ngo niwimura Imana nakakazi wari ufite uzakabura, niwimura Imana na wa mugore wari ufite uzamubura, niwimura Imana na wa mugabo wari ufite uzamubura, niwimura Imana na wa mwana wari ufite uzamubura, niwimura Imana na bwa butunzi wiratana muzabubura, na ya makontara mwiratanaga muzayabura. Nimwimura Imana nabo babyeyi wari ufite nabo uzabatakaza, kuko wamaze kwimura Imana. Ngo ariko nitutimura Imana iyo migisha yose izatubaho. Niwimura Imana ikava muri wowe, uzayimura Yesu.